Hello guys, nshuti zanjye, nshuti za Tantine Jackie Professional, nongeye naje. Mwiriwe neza. Muri aka kanya rero ndaje ngo twige gukora akantu keza cyane, akantu kitwa ketchup. Ketchup ni agasosi k'akamada sauce abantu bakunda cyane cyane abana. Ni akantu, ni agasosi umuntu ashyira ku mafiriti, umuntu ashyira ku mafunguro, katagira ingaruka, gakoze muri ibi bintu bikurikira mureba aha ngaha. Ketchup ngiye kubigisha gukora ikoze ingredient zayo, mfite inyanya murazibona, mfite umunyu, mfite sauce tomate, mfite isukari, mfite moutarde cyangwa mustard, mfite vinegar murayibona, nkagira ibitunguru ngiye gusya, nkagira na tungurusumu ndetse nkagira n'amavuta n'umunyu. Ibyo nibyo ngiye gukoresha ketchup. Ndagusaba wowe mushya rero, niba utazi gukora ketchup, uhita ukora subscribe, noneho buri gihe uzajya ubona na video yanjye bitakugoye. Yes, murakoze rero. Buriya zino nyanya mureba ngiye kubanza nzifate zitogose kugira ngo binyorohere. Nimara kuzitogosa ndazifata zisye. Nimara kuzisya ndasya n'ibitunguru, ibintu byose mureba hano ndabisya, usibye inyanya, usibye sauce tomate n'umunyu n'isukari, ndetse biriya mureba nyine ntuza na mustard na vinegar, ariko ibitunguru na vinegar byongeye kubisya. Ababishoboye bifashisha kandi n'urusenda, njye ntabwo nshyiramo kubera abana. Nuza ketchup iri standard ntabwo ugomba kuyishyiramo urusenda, ariko uramutse ariyo wenyine ushatse wabishyiramo. Yes, murakoze rero. Ubu ngiye gutogosa inyanya zanjye. Yes, inyanya rero ngizi maze kuzitogosa, ngiye gukuraho kino gishishwa. Yes, si ngombwa rega ngo uzajya ugura, hari ibintu mutazajya mugura ko nzajya mba nabibigishije. Wakwikorera ketchup ntiwirirwe usohora amafaranga, kandi ketchup ikaguhagarara amafaranga make, ukanayimarana igihe kirekire mwese mukayikoresha. Utagiye kujya kugura ibintu byo mu nganda, wakikorera ibyawe mu rugo rwawe. Ubu rero ngiye gukurikizaho kubanza kubrandinga ibitunguru, kubisya. Nimara kubisya ndakurikizaho gusya garlic cyangwa se tungurusumu, hanyuma mbone gusya ziriya nyanya. Ubundi wakoresha iby'amafu baseye bakabika, ariko njye nikoresheje ibyanjye bya naturel. Twagiye kuri blender kugira ngo biseke neza. Ndashyiramo utuzi dukeya, bisye rwose binoge cyane. Yes, ubu rero ngiye kujya gusya. Yes, urwo rusaku mwumva ni urwa blender.
ibitunguru byanjye biranoze, ngiye kubikura muri blender noneho mpite njya no gusya inyanya. Ngiki igitunguru rero mvanyemo uko kingana, ngiye kubanza noze blender hanyuma mbone gusyamo inyanya. Tugiye gukurikizaho nyine gusya inyanya. Dore rero inyanya zanjye namaze kuziburendinga, ubu ngiye kuzishyira muri aka gakonteyina, hanyuma nimara kuzishyiramo ndagenda nongeramo bya bindi nababwiye nshyiramo. Icya mbere ndashyiramo umunyu mukeya, ndongeramo ibiyiko 2 by'isukari binini teaspoon, ndongeramo ibitunguru naseye, nkongeraho tungurusumu, ndongeramo motarde, akamotarde gakeya, mujye mwihangana abashefu dukoresha ibyombo byinshi. Ndashyiramo akamotarde gakeya kugira ngo byegerane, hanyuma nshyiremo na vinega. Hari abongeramo ubuki, hari abashyiramo chili powder, urusenda rw'ifu. Ibi byose ni ukugira ngo ketchup yacu igire uburyohe. Hanyuma ndahita mvanga, uruvange rero maze gukora ndaruyungurura, nimara kuruyungurura mpite nshyiramo sauce tomate, nimara gushyiramo sauce tomate ngende mbicanire bibire, inyanya zongere zishye, ibitunguru byongere bishye ko nabiburendinze ari bibisi, ndetse na sauce tomate ishye. Ko bitangiye kuryoha se ntarashyiramo sauce tomate. Ndabinyuza rero mu kayunguruzo kugira ngo za mbuto z'inyanya zivemo. Impamvu nyunguruye muri aka gasafuriya ni uko ariko ngiye gucanira. Ketchup igomba kuza ikomeye. Iyo ubonye yoroshye uracanira igasa nk'ikama, ariko iyo ubonye yoroshye nyine ushyiramo ikiyiko cyangwa ibiyiko 2 bya corn flour
Yes, urabona rero maze kuziyungurura, ubwo rero ngiye gukurikizaho gushyiramo ketchup, sauce tomate. Ndashyiramo agapaki kamwe ka sauce tomate. Nubishobora uzakoresha agakombe kamwe ka salisa, yewe niyo nahisemo gukoresha. Abamama mwese aho mwaba muri hose, haba mu mujyi haba mu byaro, ntuzareke gukora ketchup kuko ndabizi neza mu gihugu cy'u Rwanda nta n'icyaro kikibaho. Icyaro bakirusha igisirimu. Hanyuma ndavanga. Nimara kuvanga ndetse njya kubicanira bibiri. Nibimara kubira ndabikuraho. Ngiye nimara kubibaza dushyire mu kantu keza gapfundikiye. Ni gucanira cyane bikabura bikanegerana. Iyo uruzi utegeranye nakubwiye ko ufata ikiyiko cy'agafu k'ibigori kitwa corn flour, ngiye kubicanira byegerane. Ukora uko ushoboye ntagire urubuto rw'urunyanya rugaragaramo. Nta rubuto rw'urunyanya rugomba kugaragaramo cyangwa ikindi kintu. Ni ibingibi tubibona gusa. Twagiye mu gikoni. Yes, ubu rero tuje gucanira ketchup, ariko tunatestinga kugira ngo twumve nimba koko iba yo ya nyayo. Mu gucanira ikegerana igafata, ikamera ikenda kumera nk'umutsima cyangwa isosi ifashe cyane. Ibonye rero ketchup yanjye ngiyi irabonetse. Urayibona? Iyi ketchup turya mu biryo, nawe ubutaha uzayikorere. Ubu rero ngiye kuyipakinga mu icupa ryiza ripfundikiye. Icupa ryiza ripfundikiye. Hanyuma gishyire muri firigo. Uramutse udafite firigo urayikora, warangiza ukayitereka ahantu igahora, hanyuma mukayirya ikarangira. Ibyaba byiza mwayikora ntirenze iminsi 2-3, ariko ufite firigo ni ukuyibika mukajya muyitera kugeza igihe izarangirira. Murakoze rero, ubu tugiye gupakinga, ndongera kuyibereka ipakinga.
ngiyo rero kecapu mwayibonye ngiyo uko ikorwa, badamu namwe basirimu rwose cyangwa se abandi bantu basobanutse mwese mukunda kecapu, ntimuzongere kuyirya muyiguze, mujye muyikorera. Mubonye yuko ibikoresho dukoresha ntabwo bihenze ku buryo utabigura ngo ujye wikorera kecapu uko uyishatse, ukayirya wayikoreye itaguhenze kandi yujuje ubuziranenge, atari ngombwa ngo ibe yaciye mu nganda. Mu nganda nabo ibyo bakoresha nta bindi n'ibiriya. Ujye uyikorera rero ugaburira abana bishime n'abashyitsi bagusuye. Ubutaha tuzahura mbigisha no gukora mayoneze, mujye mwikorera mayoneze mutagombye kujya kuyigura, kandi ugakora mayoneze imara igihe kirekire ku buryo ishobora no kumara n'ukwezi, ushobora kuyirya mpaka ishize nta kintu ibaye. Sawa rero, ntugende udakoze subscribe, like, share and comment. Murakoze, tuzahura ubutaha. Ciao ciao.